Ibihe byiza umugoroba mwiza kuri mwe mwese mukunda Prime TV mwe mwese mukunda ibiganiro byacu bitandukanye cyane cyane 411 nizere ko mumeze neza nizere ko icyumweru cyabagendekeye neza cyane hanyuma je nitwa King GD nkuko bisanzwe turaje kugira ngo tubafashe kugira ngo mugende musoza weekend mumeze neza cyane hanyuma turi ku cyumweru itariki neshanu z'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka nawe turawurangije Diana uyu mwaka nawe urarangiye umva turacyafite amezi yo kugira babara cyane hanyuma urangiye nabwo tugera no mu kimwe cy'akabiri turi mu kwa mbere naraje ndabwira nti ku kwezi kurarangiye tuta tujya mu kwa kabiri ndabwira tukuna ko kurarangiye n'ubu ngubu n'uko ndabona none niwe uri kurangiza amezi ahubwo bimeze bite niwe uri kurangiza fresh Of course, nshima Imana ndashima Imana nta kibazo. Dusuhuza abantu bose dukurikiye sibyo. Ukeneye guseka. Yeah. Mukanya turaje tujye muri social media shit wunduseke. Yes, hanyuma rero reka nshimire abantu bose babafashe umwanya wabo kugira ngo badukurikire. Ni ukuri ni by'agaciro gakomeye kwigomwa. Umwanya wanyu mukicara mukatureba natwe tugomba gukora uko dushoboye kugira ngo tubanezeze mwishime umumotari twahuye ego ahita mba agiye kuntwara ahita mbwira ati narinzi ko nkujyanye ati kuruyenzi ese kuruyenzi njyana yo gute tirese ti Diana ati ntaba kuruyenzi mitabane none se yese nimba bakurenzi nge nawe turabana abantu bahubwo bahabwiwe niki ahantu mba simbizi ariko buri ibyamamare bagenda batunekaneka ibyo no stalking ngo bare aba paparazzi batambuka bafotora bagira ibikini bishibi ndenge ibyo ni bisanzwe yes hanyuma rero reka nsuhuze umumama bita Soso umva aradukunda cyane akunda ikiganiro 411 ndamusuje mu kriya wo muri Al Saloon nawe turamukunda cyane sibyo nawe se umukunze ndamukunze cyane buri umuntu udukunda umuntu ugukunda niko tutamukunda yes nako mutamukunda nyuma reka twite tukivuga rero muri Al Saloon reka twite dutangira tubashimira sibyo urabona ko noneho uyu munsi agatentire kavuyemo neza sibyo yes rero kubera gusa neza gutya byose no kubera muri Al Saloon baba bankozeho rikaka nawe nimba ukenera gukoresha imisatsi yawe inzara buri kimwe cyose waba ari ugusuka haba ari ugusokoresha haba ari ukiyogoshesha buri kimwe cyose uragenda ukakihasanga bakorera rero kuri Yenzi hejuru ya Banque Populaire du Rwanda muri fast flow none kugira ngo byorohere kamitimba kubita n'akanamba ka Al Saloon ubundi namuhamagari aho uri hose waba uri mu ntara mu byo Kigali hose arahagusanga muhamagare rero kuri 0785281313 ubundi ngiye rwose uzanshimire nyuma nuko nguko yes hanyuma reka nange ntangire nshimira abantu baba bagize uruhare kugira ngo nze nsa gutya imyenda barabizi nta handi njya nyikura hantu hamwe rukumbi nkuri imyenda ni muri chic muri se 18 ni kwa Eric Bihoro nahita mba kubita kanimero ke ni 0785 83 872 iyo hageze bakwakira nk'umwami ibintu bikagenda neza cyane hanyuma inkweto nta handi ziva ni kwa Ale ni Ale Shoes Collection wamusanga kuri Instagram cyangwa se ukamuhamagara kuri nimero ya telefone 0782 92 96 8 0 87 ubundi ukagerayo bakagukubita ibyangwe bya fresh ukanshimira nyuma okay yes bahagane rero nabo bagira imyenda myiza reka rero dufata akaruhuko gato ya GDC byo tugaruke tuza kubaramburira amakuru tuyafite muri rino joro ujye kure I'm like a soldier, near a boot, in a quiver.
nzakurwa ni inama turaza kukumva uri kuririmba zaba byose wasengeye wakibaza impamvu nange ndirimba ako karirimbo n'ukubera iki nakarimbo keza ku rukundo sibyo rero nkiririmba urukundo nkivuga urukundo ku munsi wo kuwa kane abantu nkunda cyane nishimiye barasezeranye abo ni bande Pulskide na Elsa iradukunda Miss Rwanda 2017 bagize gutya bari yabantu mana yanjye mbega urukundo abantu mwamwibaza ngo ngo abakobwa ngo bagire urukundo ngo babahehe ngo abasore bagire urukundo babahe nshuti yanjye abakobwa bagire urukundo turacyariho uri kubibona nuko byatangiye ariko Elsa ubundi yari yambaye amapingo kubera iki GD yari yambaye amapingo kubera ko ubwo Prince Kid yatabwagaga muri yombi Elsa yavugwagaho kuba hari impapuro bavuga ko ari impimbano bavuga ko yaba yarasinyishije abandi bakobwa basinyira ko Prince Kid nta kintu yigeze bakora yego rero biza kurangira atawe muri yombi be uyafunzwe kubera we n'uno afungwa azira Prince Kid mon dieu seigneur ubundi iyi nkuru mu myaka nk'ijana iri imbere tuzaba turi kuyigarukaho turi ibintu tuzanayiga no mu mateka ibintu byo kuvuga ngo Jacques na Rosa ngo Romeo na Juliet imana nahana itagukura nshuti sibyo ibintu ni fresh hari yabacyambaye amapingu wabonaga nyine ntago baramenya ejo uko bizaba bimeze ariko buryo inzira z'Imana zirenga igihumbi Imana rizi ko bazahura none nje ari foto nakunze shyiraho ifoto Elsa ari kurahira n'uyo Elsa ari kurahira ariko ningura na Prince Kid ari kurahira yishimye none undashaka nindi aha reba buryo ki Kid yamurebaga ariko bibona yamurebaga yishimye ati ese sheri ko urabyemeye niko urashaka kuvuga ati no seriously none nk'umuri urakomanitse wemeye kugiye kumbera mu byumweru nka bitatu bishize mu byumweru nka bitatu bishize cyangwa bine sinibuka neze igihe bagiye gufatira irembo nakubisaga status ndavuga nti aya masaha tuvugana ndibuka ko ari mu gitondo ku cyumweru ndavuga ngo Prince Kid butuvugana yagiye kwa Elsa gufata irembo abantu kaya bakomanta ati shata abanyamakuru umunwa wanyu wasubiza ati tugira umunwa nyine ariko murabona ko ibintu twarimo tuvuga byari rero umva imana rwose ibashyigikire ubwo batangiye mana wagira ngo ni wewe wakoze ubukwe this is love kabisa kuba kuyu n'umuntu uyu no abangaba banguye mu ntege batuguye mu ntege umva batuguye mu ntege bivuze ngo nitwegwe twadusigaranye urukundo eh urumva ariko abangaba rwose kubona ko nabo rwose umwe umukobwa umwe wagira ngo urukundo ku isi ubu ngubu baramutwaye nyuma yanjye wagira ngo urukundo baramutwaye sha yes hanyuma reka tuve kuri iyi nkuru nziza cyane nabonye yarashimishije abantu benshi cyane hanyuma reka tuve kuri iyi nkuru twigire ku nkuru ya Jose Chameleone ngira ngo abantu benshi baramuzi ni cyamamare hano muri Afrika muri rusange ndetse na hano mu Rwanda murabizi ko yagiye akorana amakorabo menshi indirimbo yakoranye na DJ Pius yagiye rero agaragara yagiye agaragara noneho ari gusomana na Wizo wizongera ngo ni murumuna we Wizo ni murumuna we yagiye agaragara rero bari gusomana ariko ndumva ko kana kabizina nka gusa se yari ibintu byatanje wenda bakobwa ndabizi ko mujya musomana ego yes ako kubera ko isubinyege ubikiraho mise numva ari ibintu bikomeye wasamujya musomana na keke wasamujya mwitsimba ahantu ndaza kumubaza ngo nabonye ad posting zako ubanza muri mu rukundo ibyo ndaza ya keke riko ibintu bimeze neza cyane mu rukundo yego hanyuma abantu rero bagiye batabivugaho rumwe ukuntu Chameleone yagaragara ari gusomana n'umugabo mugenzi we ni ndumva hari n'amafoto yagiye agaragara mu minsi yashize ndumva yari ari gusomana n'undi mutipe ninde ni parasoni undi ahubwo bari bari kubyinana uzi ubwo kibwatira bari bari kubyinana wowe noneho rero bagahita bati ibintu turabandwa twerekereza hehe urumva ko ariko noneho Chameleone yagiye agaragara asaba imbabazi ku bantu nyine baba batarabifashe neza ko mubona somana n'umugabo mugenzi we ako se bongere bakandebe ubyo kibyatangiye we noneho tugahita tubihuza muri
ariko ninde watangiye undi ni Chameleone muri nshaka kureba ninde watangiye muri iki cyumweru gishize nabonye inkuru ya Kenya yemeye gusinyira ubutinganyi cyangwa yarabyanze ndumva hari ibintu nk'ibyo Kenya yanze gusinyira ubutinganyi n'abatereka reka ibintu by'ubutinganyi nyine yari debate ya danje yes hanyuma reka tuve kuri iyi nkuru reka tuve kuri iyi nkuru twigire kuri Diamond Platnumz ngira ngo Diamond Platnumz abantu barabizi cyane agenda avugwa cyane cyane mu myidagaduro ni kenshi ni gake gashoboka tutagaruka kuri Diamond Platnumz muri kino cyumweru rero turi gusoza yagiye agaragara ahereza umukobwa we yamuhaye umukobwa we telefone ya iPhone Pro Max urumva Diana urumva iPhone Pro Max 14 Pro Max ego iri muri miliyoni hagati ya 10 na I mean miliyoni n'ibihumbi magana ariko by'amanyarwanda bo ariko nyine urumva ni ibintu byiza burya na kintu udashobora gukorera umwana wawe kubyumva nta n'ikintu udashobora umugore wa Deben bamuhaye ihe 13 Eye muhaye se nago mbizi ku isabukuru utamuhaye se 14 13 ubwo niyo yari ne mafaranga arahari nabonye bari kwigereranya n'imodoka Bruce Melody yahaye yes hanyuma reka tuve kuri Tiffa ndetse na papa we Diamond Platnumz ngo ari kumukubita ka gift imbere yuko yibara ukundi mwana ku mugore tutame ku mugore nuwe ku ntara ubundi reka twigire kuri TikTok urubuga rwa TikTok giranga abantu bararukoresha cyane no rubuga abantu bakoresha cyane ndetse na urimo nde wowe Diana cyane yes hanyuma ku munsi wo kwa gatatu rwatangaje ko rugiye gushyiraho uburyo bwo kuba rwa restricting se cyangwa rwa suspending reka mbivuge muri ubwo buryo abana bari munsi ya y'imyaka 18 mu gihe bazajya baba bamaze igihe kigeze ku isaha imwe ku munsi bemerewe kureba TikTok mu gihe cy'isaha imwe ku munsi ariko nge ndumva mbabaye kuko nange nawe rwose bakeneye gushyiramo hariya jidi ngenda kubwiye ngo nsige ndarijo niyo mpamvu uri gukanguka mu gitondo saa 5 z'amanywa ubwo ni TikTok nawe ugomba mba naryamye saa 11 ndi kureba iki ubwo rero usiridinga wongera uzamura nakaye kari munsi ra ako ari munsi kameze gute uko kare ukongera ukaresa kari munsi yaka ngaka kameze ibyo bintu rero byo kuba addicted mugomba kubireka ni kibazo nange rero ndumva barebe n'ukuntu byibuse n'abantu bakuru bavuga twenda ntago mugomba kurenza amasaha 2 cyangwa 3 kuko amasaha 3 rwose turayarenza 5 uri kuri TikTok kuva se niki kintu kiri kunyinjiriza ubwo rero utarutse utarutse da kabaye urumva tere kibazo ubwo rero ibyo bintu giye nabonye ari fresh buri abana batujuje iyo myaka ari kure no kujya babafungira agasaha kamwe bakuruje rwose cyangwa bagire account ebyiri bajye bafunga imwe bahite basuwicinga kuyindi ni burara yes nibyo ngibyo kwigisha imico mibi nibyo ngibyo reka dufata karuko gatoya tugaruke muri hari filme turi tugiye kubereka ejo twika koko ejo yes abantu bakunze muri noneho nta kintu mwari bwabone Brase ba na filme mwabonye my dear. Na filme murareba. Filme zatangira ejo. Ubundi nibwo tugitangira, sibyo? Ubundi nibwo tugiye gutangira. Rero ntimuzacikwa amasasi yayandi se sisa kuri nebyi. Amasasi yayandi ni yayandi kabisa. Ahubwo reka tubakubitiremo aga trailer babanze barebe bizabimeze bite. Ariko mbere yuko bashyiramo mubanze muze mudufollowing ku mbuga nkoranyambaga njyewe ni Princess Diana akarongo 250 and ugena kuri YouTube channel yanjye Shine D TV ubundi tujye tubana uko na uploadinze ikiganiro. Reka dushyiremo trailer tuyirebe. Yeah. Yes, na none aracyari savimbe nkuko bisanzwe. Uracyari na Prime TV na none. Aga filme gasha.
bagiye kwishingira uriya mukobwa wawe nyuma y'ibyo ngibyo uriya muryango wa Shodogru izina n'ibigwi byabo byose ngiye kubyangiza mama na mushiki wanjye nagira ngo mbohereze muri uru rugo kubwo impamvu nziza Yana ni umukobwa muri uyu muryango. Yana ni uwa hehe? Baransuzugura. Bakamfitaho mu rucuritse kubera ko narize umwana w'imfubyi. Variane. Uriya mugabo ni nani mugendere kure? Ati inkuru y'urukundo rudashoboka yavukiye mu gushaka kwihorera. Ubu bukwe ndabona bukwiye. Ndumva ubwo umuryango wazo ugatwara umugeni wawe. Bwira impamvu utanshaka. Ntabwo uri umuntu yakwishingikiriza. Ubu bukwe buzaba mwese mu byemere cyangwa mu byanga. Banko uriya muntu ntabwo muzi. Uzabyicuza. Uzabyicuza. Umwana muto wanze arabirenganiyemo. Yen! Iratangira ku kwezi kwa gatatu itariki esheshatu ni ku wa mbere ejo bundi yandi ibi ngibi byose murabibona muri filime tugiye gutangira arkaye social media street social media street social media street is only for one one is social media street social media street Social media street is only for one to one. Yeah. Yes, nibyo rero twarimo tubabwira buri abantu mwarebye imuri mukayikunda. Reka mbabwire ko nta kintu mwari bwabone ubu ngubu twagarutse. Yes, hanyuma reka twigire muri social media street. Turagaruka mukanya. Laugh at my pain. I got broads in Atlanta, just a dolly in the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the banner, legacies, family, way and see, look like a panda, going out like a Montana, honey killers on the helmets, legacies, family, way and see, family, pockets full, Danny, selling ball, candy, man on the macho like Randy, the chopper go out for granted, then nigga pull up your banner. Tick, tick, boom. We're bringing the noise. Go, baby, we bringing our toys. Cyakoze mara mwijuru ntago bizoruhana gatoyi hanyuma rero njya ka video kagize kanshimishije ni kariya ramukobwa yari yambaye wig urumva hanyuma hagaze ari kuganira and then bakata bayimukura ni yamutwaye umuyaga urabeshya ibaze nibaze rero ukuntu asubireba oya ni umuntu yikuruye ntago bibonye neza ni umuntu yikuruye gasubireze marebe neza dori reba ukuboko urasa ari umuntu ziriya wigi ziba zihenze my friend ese mwagiye mushaka ukuntu mushyira aka wigi zimwe batemamo amakoroshi oya iriya ni plante ntago ari wigi ko ashobora kuyikurura none hakagutamo nyine urumva n'ikibazo hanyuma akandi se nakahe wagize ni twinshi cyane reba bari abantu bari kuri stage urumva bari abantu bari kuri stage bari kubyina bose bikarangira bamanukiyemo akose ziba zubatse gute uyu none osasere bino bintu byakubayeho nta kuntu byabitarambaho nari gise gugiye kwiyemera n'ukuntu nkubagana n'ukuntu wavuye mu cyaro manange nakuru Kigali kwigeramo byaranduhije. Ntabwo gusubira mu cyaro byakunaniye. Sinagisubiyemo se sha. Noneho hariya ariko. Jyana mu buzima. Hariya yakandagiye ikara. Sibyo hariya yakandagiye ikara. Uzi gukandagira ikara rishyushye. Noneho ugakandagiza.
kano kaboro kinyuma agatsinsi no kariya kumva bitinze urumva ariya kumva bitinze ariko iyo kamaze kumva noneho urumva iyo kamaze kumva uri mu cyaro ndeme akusaba abantu baguye mu kira n'icyubu biranibiye noneho rewe uri mu jama oya banzumbwi iki niki biranibiye n'ese ntago uzika n'ubutaka bwari gisi ahantu haba hagiye wenda hubatse nk'ibintu nyine bikarigita kuriya ntago biya bintu birenze noneho ndagira ngo bakomeze ubundi turebe urumva turebe kuri kururiya mukobwa oya rewise subiza inyuma ho ese wesha muri abana ba Usikoni kwa hizi. Gatoya, uri ya motipe waruri kuza ka video kakurichira na kariya. Ura umu modose. Uri ya motipe. Na uneo agwamo. Agakomeza nyine buri wese n'akazi. Ni revu ya kumayendinga your own business. Ego nyine nune. Tukomeze. Reba this. Ako inguna tinabaye cyane sibyo. Bire bintu z'ukuntu bibabaza. Kugwa ahantu nkariya Yesu we uraninde ubabaye muri bariya nuwo baguye ku ijosi uwo baguye ku ijosi uzikuye kugwa ku ijosi uwo baguye ku ijosi noneho ikintu kivuye kure kiba gifite nibiro byinshi uyu ninde uyu numugabo n'umugore nyene uhetse umwana wow proud urabona icyo bita ko Kadiji diwarasaze icyo bita kuba responsable ni kingiki sibyo kujya ku kazi ujyanye n'umwana burabona umugore yarabumutanye abagore basigaye ramikino bagira noneho reba n'umugore kwanza wow kuno bwese nyine urumva kuri kino gihe nuko ariko biri ibintu ni fresh buri muntu wese abagomba gushaka amafaranga ubu mugabo ubu mugore ntako ese jidi wahe ku mwana wawe ukagenda mu nzira uvugisha ukureke kwiyemeka namuheka to jidi uvugisha yemeka nabana babandi ariko especially abagabo nimo nshaka abagabo mudukurikiye cyangwa se abasore mudukurikiye mutubwire ese wowe wahe ku mwana wawe bibaye ngombwa ukajya mu nzira wamuhe kukajya mu nzira n'abagabo biyemera badashobora no kubaheka bari mu rugo ndabazi ubunge n'abavuga hari umugore numvise avuga yari yarabyaye abakobwa gusa aravuga ngo nta na rimwe umugabo yari bwaterura abana banje Jesus kubera iki noneho akimara kubyara abahungu yabyaye umuhungu wa gatatu ndumva nibwo bwa mbere avuga ati byibuze nabonye umugabo wanje yishimye nibwo bwa mbere umugabo yateruye umwana wanje yari umuhungu yari yabye umuhungu noneho akumva ko ari kibyo bintu byo bintu ntago biba biri seriye cyane yes ariko rero dushyiremo na kandi ka video turebe ariko abagabo mutwandikire mutubwire nimba wahe ku mwana ubundi Jesus ngaho ndebe na nyagasani noneho rero uyu si umwana uyu mwana Ure mwana nibiki yisize ni godoro ni irange nibiki baba rubwire ku buryo umwana noneho reba uriya nko mu maso ubundi muhuye aha oya no abashize mira foto mita mbibona neza uyu mwana koko nibiki yisize muri ari ya maso ni godoro kariya kantu ariko ni nka vidange Uyu nguyu ni kwa kundi umwana umutogosa kugira ngo ake neza. Dore kumutetse ubundi. Oya, ntago umutetse yashye. Ariko ari ukuntu ushyira utuzi dushyushye. Ariko noneho reka tugaruke ku babyeyi cyangwa ku bantu baba bari kugenda bari kureberera abana. Ubundi akagira. Nigute ubundi uba bize kuri uru rwego, urumva? Ku buryo utamenya. Wowe rero ntago wabyumva GD. Hari ukuntu ushobora kubuza ngo abana bari mu cyumba barimo barakina. None se usanze bagiye muri firigo. Hari ukuntu umunsi nyine ubuzi ngo bari gukina nta bindi. Ubundi waza. Noneho reba nuriye. Ukoshemana. Ukoshuri. Nshuki. None urebe ni bakamwa ukuntu yikanga. Ukoshuri. Ukoshe. Tangiye kurya inkoko hakiri kare. Abana nyine nicyo kikwereka. Ariko ni umuntu uza. Umuki. Sauri teke wa mwana ashobora kuba akoshesha umva urabona ibi ngi bitabikoreka ko umwana bari marayika sibyo yes noneho hariya hari igihe ugusanga ku ishuri bagiye babakubitira ko kwambara nk'ama socks ariko akaba nta ama socks afite agahita wangorekana niyeranje nyine njijishe nyina barimo ariko si kibazo ayo masaxa abasa jone ariko zisa kuri azibaho jone
nyine okay sisakura ziba ariko se niza z'ikigo babara bategetse arahantu babatemerewe kubunuza inkweto uya hari kuntu ibigo nyine hari giye wenda baba bambara nk'iza white sibyo ariko amasoksi asakuriya hagiye bapfa gutorera ukuntu sibyo eto antireka tumuhereze okay nabyo byashyiranja ya reka dukomeze nakandi ka video that part of the cow Nose. Ears. Mouth. Hands. Yeah? Tongue. Does the cow have a hand? Oh, the tongue. Legs. Skin. The tail. Horn. Yeah? Ari kubibona none. Ngiye ndabibona kandi ndabikunze. Mise akamaro akamaro ko kwigisha abana partie zinka. Oya. Cyo wibivuga ngo bimaze iki? Birakimaze. Wowe wize kiriya yagira ubira ibintu aga bigenda babyita gukinini. Grasshoppers. Oya. Ibinyenzi. Ntabwo wize ibice by'ibinyenzi. Mise biri abyangije. Ntabwo wize ibice by'ibikeri. Nyine I lost that time. Oya ntago mwese nk'ibyo bicyo iyo umwana bira bintu birafasha ku gufunguka mu mutwe kugenda umenye ibintu birabifasha kandi kindi none ikibazo wenda nibaza ni ngombwa kuzana inka mwishuri ahubwo icyo nicyo kiza bakoze urumva ni kiriya nicyo kintu kiza bakoze kugira none singa uyishushanyije ntago bayibona n'ubuse hari nk'abana b'ikigari hano mu murwa batarabona inka Oh. Bazi kinka iba ku isahane urumva bazi kinka iba hibaze ari inyama. Cyaje ndabona ntabwo ndakura hiye. Ariko uziko niga Olevo muri senior 1. Hari umutipe wabonye ihene avuze induru ngingwe ngira duteye. Ariko mana yaje. Ifite amabara se yingwe. Ahubwo ngiye dore cyaki intama nabo nabasha kwitandukanya ni ihene. Ngaho. Cyakoze ndiyemeye pe ndababeshe ntago ako intama birangura kuyimenya wowe ubwawe no mukanwa wabitandukanye ndirandi ko uramuturi ugahita wati buriya bakuzaniye brochette intama ni hene yakuze cyane ya indifite wowe ntago nabasha kubitandukanya ariko Diana waramutse bazanye brochette ebyiri bakazana imwe y'intama bakazana n'indi hene wenda kumaso ushobora nabyo kuba wabitandukanya bakagufunga n'amaso bakakubwira urye yambe atagatisha nabyo nashobora iyi ni intama nimusaniye okay natibaza katire na kandi kavuga reka tujye ku kandi ka video gakurikira ako buneza abantu niko bimeze Jidi wize muri premiere yahe premiere onkuri babariru yivuke nago nyivuga ntatwice nyinze babana abanyibuka imyaka amaze nyirangije premiere warayize kuva mu wa mbere kusa mu gatandatu nago yibuka premiere wize ho niyo yabari premiere yo yicyangu guna kibazo yivuge tugire nta kibazo twikire nanjye ndari kubwira nubwo premiere do runyinya zahantiba runyinya ni hehe iryo he it's okay tubwire nta kibazo ibyo birahagije ni mukaye karire karere ka wambwiye nka kubwa prefecture se uya tubwire ibutare oh la la uwo mucyaro koko wemba nko kandi ibintu nize ndukumva narize hakiriho za prefecture uwo mucyaro we mana yandi wize iyo ngiyo primary erega kugera mu mugi byaramvunye bro shareka mfusi yo nize ho watugira ngo nukwiratishe cyo turuvuga ngo nukwiratishe nta kibazo yivuga nta kibazo namutse kugukomeretsa oya nkomerekereza hese ariko ntugomba ko sivye nuseke vuga twumve ecole primaire do muhima hano hirya niho wahuriye se na ya nega abantu twiye n'abasuje niho wahuriye na rero hari ukuntu impamvu nari nkubajije hari ukuntu twasotaga amadirishya urumva nka kuri abantu bana bagize basose none ukazenguruka inyuma ari ukuntu amashuri yubatse ukasanga nk'abarimu niho bahagaze nshuti yanjye wahuraga n'ibibazo twa kanje cyake kinenge kuvuga noneho ariko rero ushobora kuba
no muri secondaire warasimbukaga kajya ku osha narise mbire katureka turebe nakandi ka video gusa nabwo kangohereza ariko reka ngohereze eh tubwire bira ni bikije noneho reba hari urabizi ko iyo ugeze muri muri traffic light cyangwa fer rouge ivuga neza iyo ugeze hari amatara yatse umutuku ubugomba guhagarara ukareka imodoka zijya mu kindi cyerekezo zikagenda ngweke iyo ugeze nyine mu cyerekezo ujya mu amatara yatse umutuku yes wowe munyemwe muzabona oya ndajya nkubaze uyu ndavuga ku bantu batwaye ibinyabiziga barahagarara naringize ngo uravuze ngo barahagarara noneho rero uriya munyamaguru nawe yarahageze munyamaguru akaba arahagarara nawe yari yigize nyine ikinyabiziga ariko jidi wabuzi ko ari abantu batazi ibintu binuza nta urimo njye Princess Diana ya zapiririze mwana ntabwo ndi muri urwo rwego aho mbwira gusa nyine abantu ratamutazi gukoresha fer rouge ukuntu zikora iyo harimo umutuku mugomba kwambuka haba harimo icyatsi urababeshe abanyamaguru barambuka iyo harimo umutuku abanyamaguru barambuka barambuka nizo barambuka yuko imana barambuka imodoka zibazahagaze ikintu nshimira ikintu nkundira abantu badukurikira nuko ari abanyabwira nacyo reka basi komeze mvuge nacyo zomusore nyuma ubibakomusore babwire iyo harimo icyatsi imodoka zita zigenda sibyo iyo harimo umutuku imodoka zibazahagaze abanyamaguru bakagenda hari kindi cyakoze reka twikomereze ngaho noneho babwira ibizima babwira twikomereze wibabwira ibizima tujye tubwira ni ukuvuga ngo ku matara oyereka tubwire nawe ku matara nk'aya yo hepfo hani wacu yego hepfo hehe hani wacu reba hano dukorera abantu ntago bahazi barahazi sonatibe se prime barayiza hano se turatwika yego umutse kano gahanda ka kamabuye iyo uri kumanuka nyine usa nk'ujya mu mugi za Kicukiro hari red lights cyangwa fer rouge sibyo iyo uhageze iyo imodoka zicyaka umutuku nta munyamaguru iyo imodoka zaka icyatsi nta munyamaguru ba wemerewe gutambuka sibyo navuze sibyo ahubwo imodoka zirahagaze umekinga shuwa ko umunyamaguru agomba gutambuka ari uko amatara yahari kujya yatsi icyatsi apana kuvuga ngo amatara ngo yatse ngo umutuku ngo uragiye ashobora kwaka umutuku hano ariko hariya ari kwaka hehe se mu kindi cyerekezo yego ako kantu niko ngahugura ka biterwa ariko nanone hose iyo harimo umutuku sibambuka iyo harimo umutuku sibambuka ariko cyane cyane uru ruhande rushobora kuba rwa harimo umutuku uru nguru harimo icyatsi sibyo maze aho ngaho zimwe urumva zimwe ziri kugenda izindi zirahagaze ariko iyo hose zihagaze harimo umutuku murambuka reka twikomeze jidi uransakurisha mu buzima je ni mistake twikomereze nta kibazo hanyuma iyi hairstyle kari fresh sinzazishyiriraho hehe nyagasani yezu noneho kare wagira ni agakono karimo ni agacuma ubonye se ni agacuma wabonyemo hariya wagira ngo uri uvuye usinga aka gacuma agacuma ni inuze yebaba we si wajya uryamute oya kuryamaho gusa ikibazo ariko bara bibaye ngombwa ko utega moto so wayitega gute moto se sinabonye se kasike muzishyira hano hejuru ngo iyo mwasokoresheje sha bira ni risque bira ni ibintu bitemewe noneho se ariko ni bonje ndabikunda nkunda ibintu aka kantu ubwo uzagashyireho next time sibyo wohereze muri alsa n'umwe bari kukareba bari umusatsi nukuri ariko sibyo ariko rero uzakora ariko mwayigi kwe numva ngo umukobwa wiyogoshesha afite umusatsi nk'umwe wari ufite yapanda n'igikamyo tu mbaye mbizi kugipanda reka turebe nakandi ka video Precious.
Ura muntu rero numujura. Nge nago na oya. Oya, oya sha jo bundi baranize narabibonye. Hariya ariko rero mbwire ibyo bintu bundi ni ibiki? Didi warambuze. Bivuge n'umuntu waguteze nawe bibonye. Ndamuzi se sha n'abantu bane, abasore bane ku ruyenzi bari banyisha. Bashaka iki se? Disakoshi barayinchapuje. Niyo mpamvu waje nta sakoshi ufite. Cyaceka byihorere. Telefone ko watayitwaye. Ntago nshaka kuvuga ibanga. Mpamvu atayitwaye. Yagiye ku mupfumo. Gusa nyine reka uriya musore banarambaye neza bataramukuzamo iriya shaka. Ariko ubundi babimenye gute? Ese wabiyoberwa gute? Ni gute umuntu abyibuha hano hantu? Ubundi abantu abagabo babyibushya ukuntu babyibuha bakabyibuha. Kuba yambaye ikishati kinini nyine cyangwa igikote. Oya shaka ukuntu ubona ibintu bitumbye kugira ngo ahubwo yabikoze nabi yari kwenda kubishyira imbere. Cyangwa agatwara. Katwara dukeya wenda iba ari bibicidi sibyo kwiba ntaga ari kwiba nibibi byataye ubona n'uru muntu umusore mwiza abajura mudukurikiye abajura mudukurikiye nimo nababa bancapuje kandi burabazi ko ntababonye narababonye aho genze kare nka filime muri kutubwira imana ntabwo ndi kubeshya isakoshi iragenda ubuse ufite iranga muntu ntayo ufite didi waretse kumva zibazo bye okay hanyuma rero batwandikiye batubwire se kubira kwiriye kubona umuntu musore yiba mamiye kuriya urumva guhayira umuryango kuriya uramusheresha ko mugashiri rero amavuta yashye ubundi hari ibintu dukora abasheri batumereye nabi urumva umuntu akagenda kuriya nta kintu afite sherera mukunda akamubwira ati sheri nkeneye 14 urumva uje datinga n'umuntu ufite ubushobozi go guhabura kimwe akeneye gore kimwe wiza kudatinga n'umuntu nimba nisiga amufite 150 wiza kudatinga kandi uziko udashaka kuyama ubwo bushobozi nabwo ufite ubuse Prince Kid yarayatanze n'abantu buri mu kwilevo zimwe kugenda wigira kuri Elsa twikomereze umukobwa wa twari dusigaranye ufite urukundo ni nawe wenyine byo wenyine dukomeze manyinya we unde kure Manyinya we winjira umusinzi Manyinya we winyita kazizi Mana yanyi kubibona Okay ntabwo nabuza abantu kunywa inzoga mu Rwanda Yego biragaragara ntabwo nabuza abantu kunywa inzoga pe sibyo Ariko basi nimba umweye ujunwa mu rugero ibaze kubona umuntu w'umukobwa ari kuri moto bamufashe bamuzirikanya n'umutari kureba urabona atari nka uzi kwigira bamenye abahazi batubwiye nago mutwandikire mutubwire gira nkurikije ukonje kubibona ndikubona ari nka hano hepfo ntaga icyo turi kureba n'irwandeshobwo kuri ya station hano hepfo ako biba bibabashye noneho ndibaza iyo umukobwa kandi shane na mwiza ubibonye ute ko na master habo ndi kumureba nkabona afite mo kabiri aburya teye mukobona ni bwiza ndamwe ntibyibuze ariko se kuburi mwiza byo ukanywa inzoga bika kumanywa yihangu mbabara ubwiye ariko hari mu gitondo nka saa moya uwe ni wamenyesha ko abantu bari kujya mu kazi ahubwo uyu abaye ari umukobwa wawe mubyeyi udukurikiye Ari sheri wawe ari umukobwa wawe ese byagenda gute wamukorera ngo ashobora kuba ari no kutureba atwandikira atubwire kuko byari byamugendeye iyi video ni mu Rwanda twandikira atubwire hari ibintu njye numva ngo abasore mujya mushyiriramo bakobwa musimbizi impamvu babikora kabaye ubwo ntiwasanga baranyweye kuri ako kantu tubwire iyo nkuru Yewe anyibwirire uwo mukobwa anyandikire atubwire atwandikire bibaye byiza ubundi yanyura no muri ni box zacu kugira ngo duhite tubibona hakiri kare kandi byari byayenze gute ariko nabandi batubwire sabaye umwana wawe byibuze se baramumenye avuge nyuma yo kumumenya byamugendekeye gute cyangwa bamuzi ubundi abaye ari umusheri wawe wabyakira guse mwakomezanya katurebe akavideo kanyuma ndakeka urabona ko
insengero urusengero kidi barukurangiye nje gusengera yo se kugira ngo urusengero ndabona urukeneye kundi we harahantu nshaka kujya harahantu nshaka kujya nkasengereyo nka kabiri nintaza na Range Rover nzayatamenya ko wena ya Grace mwambe aho ni he harahantu ngo wena ya Grace ngo mujya mujya gusengera ariko se warasaze hanyuma se tukabona amafaranga yewe ni kwa Yesu nyiriwe n'ubu ngumvuyeyo uvuyeyo nyine ndabiza ariko noneho hahandi musengera handi handi mu mibyizi ariko ndi mwazanjanye nago uri ready kugu keko numva nshaka kuba mu millionaire gukora ibisabwa nago uri ready gukora gukora iminati se bakunshire kuri kamera ubundi ubwira abanyarwanda kandi ibyo bintu bisabwa uba nago kuri kamera babwire ubundi ibyo bintu bisabwa we nago uri ready yo kubiye nago uri kuba wakora ibisabwa urumva igi uzaba uri ready utanga umwana utanga nubu uri ready nzakubwire sibyo nge nzakureba mutwe mvuga turi ready reka nkujyane bagoreze Range Rover cyangwa se Vewiti ese Mbona ni kibazo cy'amafaranga tujya tugira. Young Grace buri ni hari yava. Ndakubesha we ntukagikinisha urukagishina nabantu. Ratakubesha. Ngiye nsengera kwa Yesu nyine muwe n'ubu ngubu mvuye. Hari ujya mu mebyizi. Umva reka twideka tujye. Twikomereze. Katuye kwakira umutumirwa sibyo? Ndakeka. Mukomeze rero ntimugira handi mujya. Reka dufata akaruko gatoya ubundi tuze twakira umutumirwa dufite muri rino joro. Ndacyari Princess Diana. Anje nitwa King JD turi muri 411. Tukaba rero turagarutse tugeze muri kagace tuba dufite umuhanzi w'iri joro guess what oh my god nkuko nyine mwaje mubibona kuri posts zigiye zitandukanye ni umusore ufite impano uri kugenda bizamo neza azi kuririmba afite imyandikire myiza melody byose n'ukuri namwe ndabizi muramukunda nagiye mbona hano turi turi nk'imbarutso imbarutso ituma umuntu agira ahantu ava akagera n'ahantu agera of course cyane rwose none rero kubera yuko subwa mbere aje hano ariko muri 411 extra niho twamwakiraga ubu noneho yagize gutya ateye indi nangwa bageze muri 411 show reka twumve yuko mwamufashe muzi ijwi rye reka tuma amasegonda abanze agire aturirimbireho ubundi muhite munatwandikira mutubwire ngo n'uyu nguyu twamumenye Hosanna mfasha do it for my life do it for your love mfasha ntuzo mutima Hosanna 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 mfasha ntuzo mutima so now undi bamwita Chiboo muri 411 show urakoze cyane yo Chiboo what's up man what's up ni sawa bwa mbere na mbere
finally finally mbere ko mugira icyo mumbwira ndashimira imana urashimira imana cyane kubera iki iki kiganiro ni kiganiro najyaga ndeba nicaye mu rugo mhm mvuga ati se hari ahantu nzahicara we yamazi nzayanywa ugiye kuya noneho rero ugiye kunywa kibazo rero ndi umuhanga niyo hantu biri bupfira turaza kubireba hanyuma rero Chiboo umeze gute ese abantu badukurikiye bashaka kuba harimo abakuzi harimo n'abakubonye wenda bwa mbere bibwire birambuye babashe kumenya ngo Chiboo ninde mba mbibwire mu ndirimbo cyangwa mu mazina ndirimbo watangiye ariko n'ubwo ukeneye amazina amazina ubundi amazina yanjye bwite nitwa Irakoze Freddy yego amazina y'ubuhanzi ni Freddy Chiboo ariko n'ubundi Freddy bisa nkaho njye no kuri koro nitwa Chiboo gusa hano ni mu rugo turavano twanzuye sibyo abantu munzi kuri Freddy Chiboo abenshi bamenye kuri Prime TV hano ni mu rugo yego n'abantu bose banzi na televiziyo zose zinyina abantu abanyamakuru bose tuziranye bamenye kubera hano sibyo aha niho mu rugo amesa wa cyane Chiboo koko nangumva nkwiriye akantu cyane hanyuma Chiboo ryavuye hehe rero aha Chiboo ryavuye ku ndirimbo nakoze bwa mbere nago nayisohoye nayise nayitaga my Chiboo my Chiboo ni ukuvuga ni bu ngo kuvuga bu be rumva ni my Chiboo ngo kuvuga my bu ariko none iyo bu wayitubuye Chiboo ni za Chiboo de nazana na Chiboo ni Chiboo kinini se cyane Chibaju so na uri Chibaju cyane Jitu wapyo mbishe? Na Chiboo ni Chibaju. Chani. Urabyo mbute? Mbandi kumva. Kila chyo ishe changwa. Mbandi kumva. Mbandi kubyo mbwa. Mbandi isa wika. Mbandi kumva. Mbandi kumva. Mbandi kumva. Mbandi kumva. Mbandi kumva. Mbandi kumva. Tubaju aru tubebe dutoya. Oya ni Chibaju. Chibaju. Awe baju bikunze kuba. Nibi baju bifitu bwanwa se. Chani. Bifitu bwanwa byo n'ubwambere nange mbishe pe. Chani. Ariko nta kibazo. Yes, hanyuma Chiboo. Umuziki wawe uhagaze gute ise umaze igihe kingana iki mu muziki watangiye ryari ntegufitemo n'iyihe umuziki maze umwaka umwe kuko ni indirimbo iri hanze yitwa ma melody imaze umwaka umwe umuziki wanjye bitewe n'ubyo nabibonye umwaka ushize aho umwaka ushize nasohoye indirimbo ebyiri ku muhanzi rwose mu mwaka umwe gusohoye indirimbo ebyiri urumva ari ibintu ari ibintu byo guhasoringa cyane ariko ubu ngubu wenda muri uno mwaka natangiranye na Hozana nkeka ko atari ko bizongera kugenda kandi uyu mwaka nkeka ko 411 Diana na GDGD we n'ubwa mbere duhuye nzaba yishishema ku buryo nzaza hano mfite byibura nka award imwe muvuga ati umuhungu wacu byibura a new upcoming artist muri uno mwaka ishobwa yego Natwe twabikunda hanyuma mu indirimbo ebyiri ari bwo gitangira mu mwaka ntabwo uko umaze kujya kuri urwego sha umwaka ngo ntabwo ibyo bintu biri puwa sibyo indirimbo ebyiri ni fresh ariko nagerageje kuzireba mbona audio production ni fresh video ni fresh ubushobozi buva he bro ubushobozi rero ubushobozi aba ibintu n'abantu bundi niko bajya bavuga yego nje director wanje ahangana n'imba rimo arandeba Sami Switch numu director yenze mu gihugu ari imba niwe ubanza ari nawe wa mbere ubu ngubu uri kuri top aramfasha tu nawa muntu nyine yarambiye ati pe cyangwa wowe ntago nzaguca amafaranga wowe zajyusa dukore really koko ufite indirimbo urumva rero ayo mahirwe wo yakuye hehe wandangiriye yo GD abayirwe y'abantu naga asa kandi ninzira abantu bacamo kugira ngo gide abari hano ngaha hari inzira aciyemo hari nabandi bashaka kuhaza bazaca mu zindi nzira watanyuzemo kugira ngo bahagere rero nabyo ndabishimira n'Imana kuba yaramuje na Sami Switch ese ni umuziki gusukora cyangwa ndari akandi kaza ku nta kandi kazi nako sure ibintu nabantu kandi kindi umuziki abantu bawukinisha umuziki ni ikintu cya danje gukora indirimbo utazari bugere ushaka gukora indirimbo ntimenyekane n'igihugu cyose ariko hakagira nk'umuntu umwe uyumva ikahita iguhindurira ubuzima yego
ibyo nuko nahita mperaho nkahita mvuga ngo noneho music muri rusange mu gihe cy'umwaka imaze kukugeza kuki ngeje ku bintu byinshi cyane kuko nkeka ko indirimbo ya mbere nyisohora uko nasaga naga ariko nsa yego uhura n'abantu batandukanye umuntu akayikunda ahubwo ati noneho indi ndirimbo ati noneho ngiye nkwemereye kugutama icyangwe n'urugero undi akatubwira ati noneho ubu ngubu nkwemere akandi karirimbo muri studio ariko nyine n'ubundi urumva kubera ko bona management turabona ntabwo umuntu ngo yakore ibintu byose ashobora kuza gukora aho kusibye ko ubu ngubu urwego wenda rugenda ruzamuka niko na depenses nyine zigabanyuka nimba yagiye kwishyura koze kamukubitanga nawe mutenjuga ubu ngubu wenda ubusanga aba producer bari kuguhamagara benshi ufite indirimbo nyinshi muri studio ahubwo ari wowe ubura guhitamo ndasohora ubwiye ego ariko ibyo vuze nukuri nabonye baranaguhaye ni gift ya ni 14 iyo ngiyo cyangwa 13 ni reka tubivugeho nabyo niko tubwire namutayema kane ya gift nziza cyane sinzi ukuntu nabibonye gutya ni byahatara ubwo tubwire ni 14 ni 14 plus nshimire muhe 14 plus no no muntu twahuye no mutwino mwita twino wanje uwo muntu rero tuvukira itayi kimwe ukwezi kumwe nyine urumva turi manga n'imico yacu irasa irasa nyihuye ni umukobwa n'umuhungu eh umukobwa cyangwa umuhungu ni umukobwa okay yego rero ibyo bintu biraryoshye ibintu biraryoshye koko nuko wari ukitubwiye kidarafushye sha urumva babaye gdb zaza nawe sheri yego urumva ni umuntu nyine urumva ni umuntu ni mangange muri make abahehe abinaha mu Rwanda aya hapi abahe aba hanze of course ni hanze kuko batari mu Rwanda mu Burayi okay yego mu Burayi baragutwaye karabaye byarangiye nawe yagiye abagiye mugiti ko kumana ubu mbabaza nange banyandikire kandi wasanga hari uwo nanze gusubiza nayitufwabo nari uwanze gusubiza ariwe wasanga ariwe wari kunjyana nka ntaramusubiza wumva ngiye kubasubiza uwo muntu rwose ndamushimiye nawe narayimubwiye ngo ati ibintu binkoze ku mutima cyane ntabwo nabitekereza kuko nani igihe kinini gishize tuziranye kwamenyanya hozana iri gusohoka hozana kandi maze cyumweru bitatu cyangwa ukwezi umuntu ukaba mu kwezi agahita gutamo cyane twagiye rero noneho turashaka ngo ubanze uturirimbire ku ndirimbo turirimbireho gatoya ku ndirimbo yawe ufata nkaho ari yo yakuzamuye itumye umenyekana wahita ama melodi kuko niyo mfungurira kenshi amayira ahantu nyine agasasita mba namukumbuye ukuri chati nyinshi mubaza amakuru ye ese wafashe lanshi romance nyinshi ariko njye baranzi yeye mutima wose wanjye wafashe bukwasi izi ndege sinye zikoma koma ndapfusha duhuze 9 PM muri DM kandi urabizi yuko ngukunda umunsi mwiza darling akazi keza my queen mazima niguhe kuronka kushizma melody cause you are my melody kushizma my melody melody my melody my designer my vibe fata kunda wow designer mo vibe tumambishaka designer mo vibe my designer my designer oh indirimbo iraryoshye iraryoshye indirimbo fresh sun hanyuma igitekerezo cyayo cyavuye hehe indirimbo twatuye muri studio n'umuntu witwa Santana Mirado turi kumwe muri studio nyine turi kwandika indirimbo nefite kugatekereza ko she's my mom ariko nabitero dufite ariko ubundi uwo mujama yagiye hehera Santana Mirado arahari afite n'indirimbo nshyashya uwo mujama afite akaririmbo kitwa igicu n'imvura ya uwo mutipu uzamusuhuza hanyuma bigenda gute twahimbye story twahimbye story turavuga ati se turashaka ikintu kizahora kiri kuri top
kitaza ino kuvanga ama melody mpamvu nanjye nayikonda cyane ni indirimbo igice cyaricyo cyo ntagisaza igice cyo cyose wayumva yego dushaka indirimbo ya itazasaza ifite amagambo akomeye tutatu kuhimba iyo story nyine turayikora yego ibira nabikoze cyane aha hanyuma ukiri umwana niki kintu mu rugo bagukubitiraga gukora kuzerera kuzerera cyane nazereraga cyane jewe ntabwo afaga kumbona mu rugo nayo makosa bakundaga kukubwira ngo ureke ariko wowe ukumva ntago kumva nyine bari kukubangamira ariko ubu ngubu uri kubyumva ubukuze cyane nakundaga kujya ku ishuri pe kabaye ni Diana kugahura nago nakundaga kujya kwiga shawapi umve ngo mu gitonara none ibintu byambayeho mu gitonara byose ati rwose ndarwaye ndumva henda gupfa mbabarera gujyayo ubwarandeka arasohoka agiye ku isoko tacomoka nagiye kera ibasi ahita agaruka arambura asanga nagiye kwikinira umupira ikintu cyawe yaraje nsanga buro narindi arambwiye toga ndoga ubwo hari isanga isayine arangiana nancura mpa uzo no kwinjira mu kigo abantu bose bari mu ishuri bari kwiga nka sayine yiwiwi cha uba wakemye ugenda gute sasa abarimu bakubonye icyo gihe winjiza cyane nayo mfite umwarimu ushaba dukubitaga wowe twakererewe nagubise sinjya mwibagirwa ibaze yes hanyuma uri umuhanzi of course nkuko abantu bamaze kubimenyera wabaririmbiye basanzwe bakubona kuri Prime TV nakwibaza noneho mu gihe cy'umwaka umaze mu muziki imbogamizi waba warahuye nazo nizihe wabashije kuzitwara mu gute imbogamizi za mbere umuntu ahora nazo ni ibisanzwe nizasoza abahanzi n'ubundi kuko nubwo bumva mvuga ngo saminye naramfasha urumva kameme ubugomba kuvuga ati hari ibindi binanye mba nsabwa gushaka abakobwa gushaka amafaranga nawe ubugomba kumutama kugafantanya atakagusaba kakamuha ukibwiriza ikindi promosiyo y'indirimbo nicyo kintu kindi bira kigora abahanzi kumenya nyine kumenya aho uri bucisha ibintu kugira indirimbo yabone kuri televiziyo niyo mpamvu buri muhanzi uwo ari we wese mbona kuri televiziyo indirimbo yuko yabimeze kose ndabyubaha cyane kubera nanjye nzi imbaraga babyantwaye kugira nibone kuri televiziyo biba bigoranye ntabwo byoroshye cyakoze ikintu cya promosiyo ku bahanzi ewa noneho bakizamuka byo biba ari ibindi oretse reka tunyarukire ku ndirimbo ye nshyashya tunagana umukandi gace akunda cyane abantu benshi bakunda nawe aragakunda ya ni sawa cyane araza kutubwira buriya hari abantu baba bari kuturebera mu rugo bagiye wenda saa mbiri zuzuye bavuga reka nshyire kuri Prime ubundi ndebe noneho ibibazo bari kubaza wabitsindwa gahita wati shati Diana ni umuswa kabisa rero nawe yarabivugaga uretse turaza turebe ko avuga ati Jidi ni umuswa kugira ikibazo cyo kugira ngo ati rwose Jidi ari hasi uretse rero turaje turebe hanyuma indirimbo nshyashya ni iyihe bayita Hozana Hozana ko numve ako kazi na gafite ahantu gahuriye na Bibiliya bene se n'abakobwa bitwa ba Hozana Hozana cya Hoziana Hoziana hari abantu bitwa bahuzana Hoziana Diana bahuziana bose ndumva biri muri nuzimwe yes hanyuma umuntu wenda utarayumva igitekerezo cy'iyo ndirimbo kimeze gute yitege kumva iki muri iyo ndirimbo kuko ni indirimbo y'abantu bakundana ni umutoma n'uri gutera mu baby ikindi twakoze indirimbo worldwide sinzi uko nayivuga abantu benshi barayikunze kino ndirimbo uri mu ndirimbo nanjye zinungura ubu ngubu ndi kubibona nkabona ahantu runaka baranaginze kuri Instagram muri za Uganda nabonye baranaginze iri muri top 3 zaho nyine ni indirimbo iri kunungura cyane kandi ikindi iriya ndirimbo
Hosana ni indirimbo iri worldwide ifite ibiboro by'ibikorari bigezweho. Sinzi nimba arabyumvise ifite ibiboro by'ibikorari bigezweho ukuntu. Rero ni indirimbo iri kunungura cyane kuko ndi no kuyabona mu top 10 menshi cyane hano mu Rwanda. Yego. Bikanungura n'ahantu henshi nta expecting aga yuko bayikina. Yego. Cyo cyiza cyo gukora indirimbo nziza irivugira. Yiturimbiraho gatunya cyane ubundi tugaruke tugira icyo tukubaza twinjira mu gace. Kandi. Hosanna mfasha do it for my life, do it for your love mfasha ntuzo mutima. Hosanna, Hosanna, Hosanna mfasha ntuzo mutima. Aweta we oh. Wow. Okay, hanyuma rero Chiboo. Indirimbo yawe wayitugije hose ngiye ko n'umuntu twarayibonye bayikinaga ntabyenze sibyo. Ni iki kintu wabwira abadukurikiye abakunzi bawe, abakunzi ba 411 show bari kukureba? Mbese ni iki kintu wowe kikuvuye ku mutima wababwira? Ngiye ikintu kimvuye ku mutima ngiye kubabwira aka kanya. Bubahe televiziyo yitwa Prime TV. Waba uri umuhanzi uri kuyireba, waba uri umuturage usanzwe, uyubahe kuko ino televiziyo ifite abantu benshi yazamuye, harimo nanjye uri kugenda uzamukamo gake gake, nanjye ndi muri abo. Rero nicyo kintu nababwira. Ikindi nanjye ibyo aribyo byose nibayiyubaha nanjye bazanyubaha cyane. Hanyuma abakunzi bawe bitega iki? Hari abantu wenda bakubonye bwa mbere, hari abari basanzwe bakubona, bitega iki? Ikintu rero bagiye kwitega ni iki? Uyu mwaka nzabaha indirimbo byibura nk'enye cyangwa eshanu hamwe n'Imana, kandi ikindi ntabwo nzongera zifite na video hamwe n'Imana. Ikindi ubu ngubu nta kibazo cy'ama audio menshi mfite kuko mfite indirimbo nyinshi. Rero bitege kuko ibyo ari byose ni mu kwa gatanu nshobora gusohora indi ndirimbo cyangwa mbere yaho, kandi ndabizi ko iyo noneho izahindura ubuzima cyane. Buri ndirimbo nsohoye hari icyo imfasha. Hanyuma reka iyi ndirimbo tuyereka abantu badukurikiye, turabereka agace ubundi bagende bayirebe kuri YouTube kugira ngo nakore na subscribe kuri YouTube, ahubwo hita babwira bayisanga Freddy Chiboo ahantu hose. Freddy Chiboo, yeah. Even no kuri YouTube, hose, no kuri Instagram, hose. Banagufollowing. Reka rero reka dufate akaruhuko gatoya. Ngenda cya Princess Diana, The King GD, turi kumwe na Chiboo. Tugaruke mu kanya. Chakora ndumva narimo no kunyurwa, kukubura nibyo byantera kugwa. Numvaga nazigera ibyo gukumbura, nganifata gusubira mumye. Naba ex banjye baragufana, baramfashe umpindurire inzira. Cyane kw'imyaka yose imaze pushing harder ever than before. Hosanna, fasha, do it for my life, do it for your love, fasha, no so much.
It's alright, twagarutse rero muri kaga ce mukunda muri benshi. Answer or drink cyangwa sing or drink. Turaza kureba uyu munsi ukuntu bihagaze. Dayanizo. Uyu munsi uraza kuririmba cyangwa urasubiza. Mana yange n'urunasaraye mu byukuri. Yes, hanyuma uko biba bimeze reka nawe ngusobanurire. Nubwo ubizi. Hariya kuri screen uraza kubonaho ibibazo bigiye bitandukanye sibyo? Urapikinga nimero ushaka hanyuma ikibazo kiri buzeho uraza kugenda ugisubiza. Ni kuba ari ukuririmba uraririmba ni kuba ari gusubiza urasubiza hanyuma bufite amasagonda agera ku 10 yonyine kugira ngo ube wasubije sibyo hanyuma utasubiza tukagutamo glass y'amazi tugasoza weekend tumeze neza cyane hanyuma reka mpite na guheraho kwanza nguhe kazi ngewe mbanze yewi kose amashyano ibibazo tugende turebe uko biba bimeze okay ozana fasha nusu mutima hitamo mubare hariya gatandatu okay aha sing for us kashia element naje bagushireho instrumento ubundi twumve nyine uko bimeze siandi mbarya ndayizi umva ye kiwi nimbuta yizumbire mbe ngutama twa bagushiramo amazi na gerageza okay yose oya ni igitero cyambere na Caras twagiye reka babanze bashyiremo nuzi okay you better make confessions confessions my killer to control my emotion you messing in my medulla yes I got many options but you know anyone I need like the oxygen I breathe me I don't like that too yet for you I can put gukundwa nawe bifite isuku babe I love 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 kuchi kuchi babe one question what can I do to win your heart forever till the end of time together yeah mais je t'aime je suis attaché yeah c'est confirmé baby one yeah oh caché yeah mamie oui vous engendrez à ma marie oh mon bébé t'aimons cause only you make me feel like this. Hey, wow. Wala, arabi kose. Nari kumukubita n'igice cy'ikirahure kubera ahantu yagiye aryinwa. Ariko reka muhereze. Reka muhereze utazavuga ngo. Turamureba ku cya kabiri ntari. Hanyuma Diana, kangahe? Nashyiraho turebe. Gatatu. Gatatu nimero y'umupfumu ariko bana yanjye ariko ndashaka kuzaya kubaza nimba ibi bintu bibaho koko umwami wa wanyuma wategetse u Rwanda yitwa gute gatanu yuhi wa gatanu musinga kigeri king kigeri wa gatanu ndahindurwa ni kigeri ndahindurwa rabe nise wabimenya wowe kabisa sha ngumbi iki ibyo namenya bwo nibyo nziguse eh Nashyotre kigeri wa gatanu ndahinduruka Ni uhitamo nimero hariye Wenge ni zuvanganzo dia Don't laugh at me Cyakora abapfumu baratse Oh yeah nes nuko kimana nari nyizi pe to be honest Yego kigeri wa gatanu ndahinduruka singiye ni abayo kuva ku wa mbere usho kuva se wa u Rwanda bwa nyuma akore kangafa Na warusi hanyuma Chibu twagiye kangahe Umunani. Okay. Igihugu cy'u Rwanda gituwe n'abantu bangahe? Bana yanjye iki kibazo bagisubije. Kino kibazo kikunaniye. Chebu. Baha. Kikunaniye no gusezera akazi. Kuri D. D. Cyane ibintu ko numva. Wow. Ntari kugenda mbikunda. She's my melody. Okay, nana ubwiye ko ndi umuhanda. Reka turare hasi umaze ko ibibazo bibiri muri bitanu. Okay, gatanu. Sho gatanu. Gatanu. Nemba ruko namba ya gakote niyo mpamvu muri kunsinda.
WhatsApp group yuzura harimo abantu bangahe? Yego, ko nari admin ikona abantu 267, abantu 512, abantu 1000, abantu 2024. Siko biri kose. Dena ikene. Kumba mbona harimo abantu benshi. Nje kwa ndahita mva. Nacho namenya for real. Ndahita nsezera. Igisho kuba ari bari abantu benshi. Abya abantu 1000. Kintu gikora ndahita nsezera ko kazi. Kandi nari ngikoze. I must get to Vuganichin when the court moved the other day. When you're in Banzo, the Kabundi Navan had the creature meeting Batamaka no cob game. You fungura WhatsApp yawe n'umugabo cyangwa umusheri wawe ntago umuntu azajya muri WhatsApp group ngaje kumenya ngo muvugane biki ntago muwa muri kubyumva eh nuko bashutse bashuke cyane abantu babyumvise muze kunyandikira hanyuma Chiboo twakomeje kandi ntago ngira gutura umubare wavuze api no ye kane kane mazi ntabaru yakeneye sing for us perfect komeza tora kuririmba but then perfect ntago yizi ndayizi mwayinyiherese nsha mwayinyiheriye we ngute mama cyaduyinturanyisha we cyane ayo nzika ngutemo komanza ngutemo amazi nyine cyane siri kubyumva akora birantsi ariko mbanze ngerageze oya nanywa amazi ngo nyine yabifuze nuko nyine savuze ko ashaka amazi we nta kibazo narimbe twumve I found the love. Shama mushyire hari kunywa kumazi kabisa mushyireho ubundi abanyarwanda banze bamurebe barebe ubundi dore ngwi musore ngakubwiye twahoza ako muri kumubona perfect kunanire ko mama wari marakura avuga ati uyu mwana wanje ibi ni ibiki kajya avuga ngo numuhanzi n'indirimbo z'abandi perfect naza sikoko ngenzi indirimbo z'abanyarwanda okay, Niria, buriya nuko bwari ubwa mbere. Ntago kirya gikombe nari cyari kugucika. Kirya cyakashye. Ugenda uzi kundimo igice cy'igikombe. Okay, no 10. Ibintu byo kuririmba nge nibinze hope. Icyakubwiye ko kiri ari cyo kuririmba. No. Tubwire kimwe muri ibi bihugu kiyoborwa na perezida w'umugore Malawi, Gabon, Liberia. Kumbona Tanzania nayo mbona. Ubwo niyo narinze. Nta gisubizo kirimo. Tanzania kukina mwashizemo sha nta gisubizo kirimo. Nta gisubizo kirimo. Eh nta gisubizo kirimo. Nushaka une muri ko nzi ko nta gisubizo kirimo. Ethiopia. Ikara kagira inkuru. Sa Tanzania ni wenzi pe eso na mazarani chumuko bavuka ngo ngiki nari kuzuza kareka kiriho se wanwe yutera bakonjire kuri kamera turebe okay tukomeze hanyuma Chiboo twagiye kangahe ni kangahe tutaratora nsigaye 9 hagasigara 7 ndumva nta wayitoye 2 nta wayitoye 1 nta wayitoye 2 Iminsi 7 igira amasaha angahe? Oya. Twagiye. Amasegonda 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Kiramije na 68 turebe. Cyaza. Chiboo bikuye he mwa? Ndi umuhanga niko nababwiye. Ubikuye warimo kubara. Gidi ibintu byo gutinza abantu. Yo gutinza yewe simbishaka. Twagiye. Ariko amasaha ataragera amasegonda. Ibintu byo gutinza abantu. Gidi. Okay, wasigaye ngo kangahe ngo 4. 10. 10 nayivuze.
karindwi karindwi sashira kinyo nyitsindwa rwose bya kuba ari ibibazo. Wow. Sing for us. Urabinyegeza se ndagisi. Urabinyegeza n'amutsipe. Hagusira ndirimbo ni yaryari. Urabinyegeza. Nanje nayo nti. Ntago yizi ndirimbo. Kuri Sunday kuri church niyo. Eh. Eh shyiramo turebe ndagena. Yitwa urabinyegeza. Ntaje. Eh. Urabinyegeza mpaye shyiramo ndirimbo melody yaririmbye avuye ishemwe. Shyiramo turebe sha. Urafasha. Kibazo sinzi ukuntu itangira mushyiremo nuza kuri Sunday kuri church nzajya maboneka counting my blessings namenye yuko nkunda mu minsi isanzwe nzajya mushimira ibiza mu bibi namenye kure namenye ko nayo bye akanyobora inzikwiriye nzase haleluya hale nakupenda Jezi poke ya sifa aye nakupenda papa naweza yote banaguliza munyakazi ugatu winyegeza na kupenda Jezi. Eh, hey, sifa. Dayanizo, ibindi byaba ari ukugora. Urakoze igitero cyangwa ibyo byaba ari ukugora. Byaba ari ukugora na se. Byaba ari ukugora ari wowe. Uzi ikintu kinunguye. Ntabwo ibintu nabikekaga. Ntabwo natekerezaga byibura ko wajya no muri note. Cyakora Imana igira amaboko. Yeno maze kubisoba. Nago nzo hano umutimura urakubita. Kwakomeje Chiboo kangahe? Aje sigaye kangahe? Asigaye rimwe. Kuririmba rwose si byanjye. Ni 9. Eh wivuze ngo kirangaruka. Yeah. Rimwe ni 9. Noye rimwe. Okay. Aye nakupenda Jezi. Perezida mushya wa Nigeria yitwa gute? Shimuna ni nako nange kinari kugishobora. Eh. Nukuri kw'Imana pe subiza ndakivuga nyuma. Senda muzi. Emba muri Nigeria se. Oya ari kumva amahoro urasoma. Uriya wa Peter. Peter Obi. B. Eh cyane. Ngo shyiramo B. Ni F. Ni F. Wapi na wapi? Ni F ni rana tari bola ati no bo. Ariko se twebwe rero byinshi di. Ni bitari byanjye ndabisubiza. Cyakoze ari kunungura muri iyi Diana. Ni bitari byanjye ndabikora. Mukobwa w'abanyarwanda byakugendeke. Byaje gucamo. Eh, hanyuma ni cyo gisigaye se. Cyagatendiye niko kare kare gutwaye ubwenge. Birashoboka. Hasigaye 9 muteme 9 ubundi twitaye. Aririmbire dusuma. Indirimbo ndabura kuva ku eye kunaniye. Na tanga sezera. Kira mushamba hogoreze mwana. Ngiyenyo yasinzu yansa. Hari ibintu bijya bintsetsa iyo munza ni ibintu byo kuririmba rwose giye mujye mumbabarira. Mujye mumbaza ibibazo gusa. Sokuti atari cyo natoye kuko kino. Ibaze. Nuko ni indirimbo anyikonda. Kandi nange kiranaye kugikora kira wisha. Kuri gutereka Chiboo. Oya ndi kuyanywa gakegaje. Oya nta bya gakegaje. How deep is your love for me? Yeah. Mm. Iyo nkunze sinzu yaza. Baby you sweet like a pineapple. Karawa. Oh darling. I took a bed and I fell in love. Yeah. Would you call me honey? Yeah, yeah. Would you call me baby? Baby love. Would you kiss me daily? Baby, you my addiction. I'll be for a good time. Yeah. A good time. I can stay for a long time. Yeah, a long time. When you move to the left, I go. To the right, I go. Turn around, baby. Let me know. Baby, take it slow. You like a nails from heaven. If you want me, let me love you. You can dance.
Ignorance, ignorance, insanzuza munda, baby, do soma. Give me love, yeah. Do soma, yeah, yeah, yeah. One time for my baby love, yeah. Do soma, hey, yeah. Yes, bro, hanyuma kuburi hano rero muri kano gace kwanza. Eh, maze ntago wayasiga. Eh. Ah, icyo ni igikombe cy'ambere unweye. Ni cyakabiri. Okay. Yes, narindi kuvuga nti uri yumva gute noneho kuba finally ugeze hano ukanwa no kumaze yacu. Ariko amazi n'agacyo akabonye ntabwo amazi yayasiga. Nuko uvuga ngo amazi arimo umugisha uyu mwaka ngomba kubatamo. Ugize Imana unweye bibiri uri kwigira gutyo utabinweye byose ngo wumve uko bimera. Ngo ndi umuhanga nicyo kibazo. Ubutanze anywa byinshi niko muvuze. Chiboo rero aka gace se ukabonye gute warukazi ariko kuri wowe none ukisanzemo. How do you feel? Muri aka gace rero niyo ngo nibikombe byose. Ewe nari kubwa numvukuna n'abandi bajya baza bakabinywa hari gihe kera rumva ubundi njye kino kiganda gikunda nagikunze kuva cyane nahoraga nifuza kukijyamo ubundi arabanze baza hano bakijijisha akonye sinjya nijijisha kiganiro harumunsi yaje nawe mabinywa byose kunywa rebye kuva kera mwa cyane urumva n'umuziki nabi byari nabazi nari ntarasura n'indirimbo ariko Nguma nyikurikirana byatari. Naho ari kurabiza naho ari kuvuga ati iki kiganiro umusita kigiyemo nzavuga ati Imana ndagushime. Nta nabivuze Imana nayishime rwose. Yes. Ibyo bebe. Ndi kumva twasoza. Natwereka dutaye tujye kuruhuka mu gihe uko ibintu bimeze. Uri kuririmba umutima uratera rwose. Nuko. All right. Reka rero dushimire buri muntu wese warebye ikiganiro kuva gitangira. Kugeza gisoje you guys muri abambere kwa ko tugenda tubona feedback abantu muturebera impande zose z'igihugu even no ku isi yose turabizi za Kenya za South Africa hirya no hino rwose turabibona turabakunda byatari yes hanyuma navuga ngo ku ruhande rwanjye mbifurije kugira ijoro ryiza mbifurije guhaha mu karonka muri kino cyumweru kandi kuwa gatatu turabonana nawe mwatangiye kubona na that's good ndabikunze simugira ijoro ryiza turabakunda bye bye ciao bisous